Sohora uwo mukobwa urimo. Ye, nasohoke. Sohora uwo mukobwa uri Nasohoke. mwiyi. Inde se mukobwa? Sohora. Nasohoke. Fashe inkoni. Umva nkubwire. Eh? Aha ni iwanjye. Nasohoke. Oya, mpa inkoni yanjye. Nose si yarampaye? Inkoni yanjye. Wayimpaye? Oya, mpa inkoni Nose si yanjye. wayimpaye ngo nyemo? Oya, mpa inkoni. Undebe. Maramu. Umva nkubwire rero. Umva mwa. Ntaho Mpa inkoni winjira. yanjye. Ntaho winjira. Nyina, mpa inkoni yanjye. Ntaho winjira. Mpa inkoni yanjye. Mudugu. Mbabarira. Mudugu, ibi ni ibiro byawe. Ndapfukamye. Akira. Ndakwinginze, mpa Hey. inkoni Bare yanjye. kabiri uvuye. Nushibuka ko murabizi ndi umuyobozi, ndi mudugudu. None iyi nduru yanyu izahora koko? Hano nk'uko nta muntu umudugudu- n'uyu n'umwe urimo. Uko wantaye hano niko nkiri. Yewe mababa we! Ndakumva mama. Ngwino, ngwino, ngwino. Noneho ni ibiki? Papa agomba azi uno munsi nawe aragira. Yahaha, itonde, genda gake, dore ko ubugambo ugira ari nk'ubwaso. Ndi bwongere kuvuga. Ntwongere kuvuga, ariko noneho imisatsi yakwereye hose, nzabiharuze ibate. Umuvuga ibyo by'uburyo turi buze kurya abantu. Umva nkubwire, ntabwo ari wowe ushonje aha wenyine, nanjye dore ndigiye gufatana n'umugongo. Ariko umva gahunda ihari ubu ngubu: buri muntu wese uri muri uru rugo turarya ari uko yakotera. Hamagara na papa nyine, papa dore na Nawe araza. Ndahera kuri wowe, zana. Iki se? Zana koteza. Tubikorere muri rusange, turebe n'abandi ayo barawutanga. Ruzi. Bahamagare. Ruziga, si uri aho ngaho? Ngwino nawe. Sira we, ntabwo muratereka inkono Inzira kuzikora. yose atambuka. Itambukirize. Ariko se utanyicira umwana? Ibyo ndebera nawe, dore yaramwemeje. Mwihorere, sose ntumumenyere yicara. Uretse mubyukiye mu biki? Kambari we! Nta gikoma mwashigishe? Kambari! Nta gikoma. Ni kambari, ngwino nawe. Rwose ndabaza. We burantegeka. Ariko se Ikintu wabona. caraho rata, yicarira aho ugeze. Sikicana ejo wiriwe hesha. Umwana ukiri umwana. Umva wakintu barongera kuza kunyamagira ngo washukuye ibijumba by'abandi, iyo mpanga ndayimena. Asema uru rusaku mubyukiye mu Simbizi, yicarira. Urukumva? Ibuye ritagusaka. Uba wakwicaye neza cyangwa isaka. Dore, dore, dore. Urumara. Njyewe ndi kwibaza urusaku rutumye. Simwa, uyu munsi ntabwo wacuruje ibiraha. Hasi kugira ngo baracyanangurira ko basigaye bavuga ngo iwacu dutera umwaka. Si nk'ubwo wanyiguriza 300 aho nkaja kwinywera agacupa. Ibyo kurya mu Ye? Umva iwi ngibi nawe kuvuga. Ngo ibyo kugira ute? Ariko umva wisakuriza abana. None mwebwe Ariko koko umva gahunda iri aha ngaha. umuntu ageza saa sita nta n'akantu yatamira. Ye? Iyo uvuga ngo nta n'akantu bari batamira, uba wazanye amafaranga. Kaza. Data, umva abana banjye. Kazana amarakari. Umvaga pahe. Maze kandi iryo vogonye nzarikukuramo. Ariko aba bo baba Umva abana barigeze mbona banjye, mwanteze amatwi, isombuka mureka n'ubundi ko avuye kunywa imbetezi kwa Yohana. Ehehe. Umva mbabwire. Kanywa Umva nzoga rata, kanywa mwana idahiye wanjye, kabwera ni wowe bwera. mukuru. Nashaka nkazinywa harizo wa Umva mwana, mana nyagasani we! Wicocorana ariko muvuge. Ariko nzaku Muvuge twi, muvuge ibyo duhaha. Kabura nyoko nzamwica nje n'izina Umva ry'Imana. rata mwana, umva gahunda ihari. Rwagukubita kubaza iki, ubundi rwaba kubaza. Ariko yakakubitwa ndabona totagirayo. Twe turahari Nimurwane, nimurwane, nimurwane birari. Shubitse. Ese ubu wibereye hano nakubuze? Wamburiye hese sha? Wamburiye ko nari ndi hano ndimo gufata ka mukaro. Ndabibona. Mo kwifatira ka mukaro rwose. Reka njyewe nakubwiye ko nzanywa amazi naruhamye. Mwese uri kuko wanze ukarya. Oya. Ariko uzi ibiryo biba birimo aha ngaha? Hano haba harimo Aha ngaha ingano, se harimo ibihe umutsima, bibiri si amazi. Harimo amasaka, harimo ingano, harimo iki. Oya. Mba ndiye indyo zuzuye. Waza ukarya ibiryo bizima, ibyo ngibyo koko. Waza Uyu mu nawe. kanya se sinkujyana kukugura agafi? He, cyangwa akakoko. Nanjye ndagategereje. Ukakanopfura sha. Subizi se ko najya nanjye nkahereza. Rwose. Ariko mana we! Oh, sha, ubu nkoraho rero mpita numva ubushagarira ahantu hose. Eh. Numva ubushungurusha Aya se uburazamutse. kandi wimbeshya. Yaryamye muri iki gituza sha, umwana wanjye. Mba numva ibintu arimo amwararaye. Ndabyumva sha, nanjye rero naryamye gusinzira bikanga biki, urabizi rero umuntu afite utubazo twinshi twinshi twinshi, urasinzira ukabura Ko ibitotsi. nakubwiye ko utazagira ibibazo mpari. Ibyo ni ibintu nagusezeranyije Ndabizi, rwose. Ndabizi rwose. Ubu ngubu ndumva nkeneye wige. Wige? Nkeneye gukoresha inzara, dore zatangiye guhunguka, nturi kubibona? Ushaka Gel gusubira mu yashizeho. ishuri? Wig, imisatsi yo kwambara. Nkeneye no gufurisha mu mutwe, nkeneye gukoresha inzara. Mana yanjye. Ibyo biroroshye, ndakubwira ngo aho Oye, wakira ibyo biroroshye? Nta mavuta mfite, nta sabune, parufe yashize, chaînette dore zashaje, n'amaherena mashyashya. Aho wakeba hose, inote nini gusa. Hakire, zo ni inzara. Yego. Sibyo? Mm. Umusatsi? Umusatsi yangaye ni make. Ni make? Ariko wenda bamfuriramo, nta kibazo. Kugufuriramo, wakira. Se Aha. ahangaha banshyiramo iki koko? Baba banshyizemo turyamye, nta Nta kindi kibazo. kibazo wumva ufite? Kandi nakubwiye, aya ngaya ni ay'inzara. Aya ngaya. Wiga ni iki harya numvise? Oya, ngira ngo wige wig sha. Wig ntabwo hano byapfamo. Aya ngaya ni ayo gufura mu mutwe, aya ngaya ni ayo gushaka utuntu bansuka. Ariko none utuntu nkunda, urabona twa tundi tumeze nk'amakaroni, tube Nta twizingazinze. kibazo, chéri. Mba Gusa mbona turahenda. twakubera. Banza umuhereza ahubwo aya mavuta. Aya mavuta ikoreremo, humura. Nta kibazo, aya mavuta, parufe. Parufe. Ndetse nkeneye utu makeup, chéri, n'amaherena nakubwiye, n'agashanete Makeup kashaje. ni biki? Makeup rega, ubona nsa neza gutyo ukagira ngo Erega shawa. Bisaba ibirungo, chéri, bisaba amafaranga. Ndabizi. Urumva rero harabura makeup, inzara. Inzara. Inzara zo twazikoresheje, nako chaînette, amaherena aka kashaje. Aho nkunda Chéri. ka kandi k'umweru, ku buryo izuba rigakubitaho kagahita gashashagirana, ugahita ubona Twa ko silver. Eh? Ni aka silver, nta kibazo. Suva, ako ngako niko mbashaka. Ariko Mana yanjye, ngaho. None se tugenda tugiye kunoza, tugiye kunoza kunopforaga koko? Gusa amaherena ndagumya nambare tuno. Reka, Gusa reka, twasohoka nambaye tuno duherena. Oya. Mba nyene uduherena tureture gushira. Tureture. Nawe jya usirimuka. Tubanza tujye kutugura se? Oya, aya ngaya kandi urumva twamaze yo kuyabarira ibyo ndayakoresha. And then- Amaherena de wari wayibagiwe. Oya, nari nayakubwiye ahubwo. Yewe, aho wakeba hose ni inote nini gusa shaka. Ibaze. Gitanu, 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 Ariko gitanu. nta kibazo, reka mbikoresheje hano, wenda ejo uzayituma ayo ngayo yandi y'ibindi nsigaje mbe nkoresha. Oya, nta kibazo, na nimugoroba dushobora kugira gutya tukajya nta kibazo. Nasohoke, nasohoke, nasohoke ahangaha. Udusohoka. Umva mwara, ndavuze ngo ndamubonye, nasohoke. Inde se? Ndavuze ngo nasohokere. Ni jye jyenyine uri hano, hari undi wansiganye aha ngaha? Noneho uri Coca na orange. Ngo iki? Sibyo? Iki se? Uri Coca na orange. Bamubwire. Ndavuze ngo nta muntu urimo hano muri none, ubyumve we, nta muntu urimo hano muri none, urumva? Mwara. Iki se? Inzu yanjye wayigize lodge. Ngo nayo- Sibyo? Inzu wayigize ibagiro. Ariko nyigira ibagiro ko ino nzu. Ndakubwira ngo namwibaneye. Ntayo winjiramo ku izina Mwara. ry'Imana. Namubonye. Ntasoni, wamubonye se? Wabonye? 50% nawe 50%. Arawe. Twarasezeranye we, ivangamutungo di. Kumbi Hanyuma nimba twarasezeranye ivangamutungo, Ewe data watumutse we. ujya hehe utayijyanye? Izina ry'Imana rimwe uzarya abana ucira inkonda. Uru ruhinja rwongeje muri iyi nzu. Ariko urinda umbwira ngo nzarya abana ncira inkonda, ngende bwaki? Wakiraya Ku we. buryo kararuganye. Wandaya we. Kararuganye. Wa mboko we. Kandi wa mugore urambona. Yewe, Wa mugore urambona. we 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 we. Ndagukocora nyamara. Ibeshye se, ibeshye, nibeshye. Dore ngiri, ndari kukocora, ndari kukocora rwose. Kirwanisha amavide gusa. Ibeshye se. Ngenda yinjira. Ntayo winjiramo. Ndayinjiramo. Ntayo winjiramo, ntayo winjiramo, kuko nta muntu wasizemo. Wagiye ukwawe, nanjye nsigara ukwanjye. Ndavuze ngo Urumva? nasohoke. Ntahasohoka. Mwana, nasohoke. Ntahasohoka Cyangwa kuko ibintu ntawe byose urimo. tubimene. Ntabwo asohoka kuko ntawe urimo. Nasohoke cyangwa tubimene. Yampaye nka data. Kandi umva, uyu mugore ra, uravamo, uravamo cyangwa ntabwo uvamo? Uravamo cyangwa ntabwo uvamo? Ntasoni, jewe ndagukubita, ndagukocora ibiciro by'agaciro. Umpombanyije umutwe. Iki se? Umpombanyije umutwe. Ariko urashaka Izina kurwana. ry'Imana risohoke. Nanjye ntahasohoka. Mwara. Indaya ni wowe. Si we. Ngaho icara, icara. Ntuzaba abayobozi b'isi b'amasibo ntubaje kundeba hano? Ntabwo baje Ntabwo kukureba. ko dufitanye inama none ndebera. Ntabwo baje, ahubwo umva ikibazo kiri aha, twari tugiye gukora inama. Icyo kibazo? Ikibazo cy'inzara iri aha ngaha maze. Ege. Noneho neza neza, dore n'umweko ntumfata. Mbese ibyo uri kubibwirana? Nyine nari ndiho ntekereza njye inama n'abana banjye ngo kurya aha ngaha ubu ni ugukoteza. Nimuje inama nyine. Nyine ni ugukoteza, nawe urimerega. Nyine. Nawe. Mbeswa. Ako se papa, wajya ureka kwihunza Sinuretse muranzana. Maze kuri data uzajya wihunza ibibazo byo mu rugo. Baramwandumbagane. Ariko se Reka mbabwize ukuri. basi mureke urusaku. Muceceke. Nimba ari nayo mufite dukomeze twirinde. Muceceke twumve ibyo atubwira. Nkawe imyaka ufite n'iki ngiki utankubitira umwana. N'uwo w'iwanyu, uwo murumuna wawe waje hano n'uyu serufizi, imyaka mufite muracyari abo gutuma umubyeyi ahangayika. Ahangayika se kubera ko wemeye kutubyara utaraduteganya? Mumaze iki? Wowe se watumariye? Twari ababyeyi kugira ngo turere. Hafata abakubita icyo kibando. Twari ababyeyi kugira ngo turere. Icara aha, icara aha. Ngaho Icara aha, nyumve. atankubita Umva se umwana, mama, icara mureke aha. dushake uburyo Oya, bwo- reka, reka. Tubarere muri ababyeyi. Yicarira mwana wanjye, inzara Mure se. muranzana muri urwo rwego. Ngaho basi reka twigire inama, tureke rata, dore inama ihari, isoni mumureke. Iyi nduru ihoraga aha, Iramaze. abantu bazi ko ndi mudugudu koko. Iyi nduru mw'abantu mwe ntimujya kuzatuma Ariko abaturage. Umudugudu twicisha inzara se? Ni mudugudu nyabake. Ese wagiye ko hari umuntu wahoze gushaka? Mwarantoye se? Hari uwantoye muri Icecekere rata, bana banjye. Turakumva mama. Tugiye gukoteza, buri muntu akoteze mu buryo ashoboye. Ubusa ubundi nzi waragiye. Agaruka nambaye ubusa. Ariko ubundi reka nkubaze. Ndakubwira ngo nasohoka. Kandi uwo mugore ndakukucura niko. Ubundi reka nkubaze, ninde wagukuye anga? Si wowe wijyanye? Narahavuye. Si ukubera umurengwe. Wagisambo we kigurisha ibintu byanjye byose. Ariko ngomba kubigurisha kuko narabivunikiye. Ungurishije ibishyimbo, Nabihinze mu uraje kwasa. uguzemo indaya. Nabihinze mu kwasa. Si ukuzemo Ntabwo nabihinze mu murima wanjye. Ariko se kandi wa mugore we, Ariko ari inkubite urushyi, nkubise ngaho ari inkubite. Ngo iki? Ari inkubite. Sinari Mwana, ari kwasa se? inkubite. Oya, ari inkubite, ari inkubite, ari inkubite. Akira, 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 yikubitemo. Umva nkubwire. Urebe ahantu uri bujye. Wa mugore, wamvire ahangaha. Namvuye. Wamvire ahangaha. Namvuye. Aha ntabwo ari kwasa. Nabanza asohoke. Ariko se arasohoka, asohoka? Nasohoke. Ntawe urimo, ndakubwira ngo ntawe urimo. Ndabirose noneho. Ntawe urimo. Bivuze ngo ndabirose. Wasanga usigaye ureba n'imirari. Utagira ngo Cyangwa ndagukeneye. utanabona. Ariko utagira ngo ndi no kugufa. Nanjye ntabwo- Nta nubwo ngukeneye Nanjye rwose. ntabwo Umva, ngukeneye. ntabwo ngukeneye. Nanjye ntabwo Mwara, ngukeneye. ndakuzi neza. Nanjye ntabwo ngukeneye. Singukeneye. Nanjye Ndashaka singukeneye. iyi mbuku yaje kunketana imitungo yonyine, niyo nkeneye. Nanjye Iyi ntabwo. mbuku iri muri iyi nzu. Iramaze, urumva? Reba ridiri kunyeganyega. Ariko ubundi reka Wabibonye ibyo rinyeganyeze? None reka ngukure n'inzira ku murima. Ngira ngo wamubonye mutoto kipotabo, umwana w'inzobe watagira ngo ni wowe muhirimbire utangiye kuzana iminkanyari. Reka nisazure sasa. Ndabikubwiye none harimo ikibyimbya kimeneke. Mwara, urabyemeye? Ndabyemeye. Arimo. Umwana umeze uryoshye nka mayoneze. Hano karinjira njya mbonane nawe. Umva nkubwire. Noneho zana iyo mayoneze. Wajyaga he? Wajyaga he? Ndavuze ngo hano kwa ngaho. Umva nkubwire, icyo wakora cyose ntawe winjira. Mwara, ndayinjiramo. Ntawe winjiramo. Ndayinjiramo. Ntawe winjiramo. Ndagukocora da, ndagukocora, ntumva? Ntawe winjiramo. Noneho kugira ngo nanakwereke, noneho nkwereke, sibwo bwa mbere ubonye namena inzoga njyewe. Noneho nkwereke. Sibwo bwa mbere mu buzima bwawe wari bwabone namena inzoga, urumva? Noneho ndigukubite nta kintu kirimo. Mwara, umennye inzoga. Ndayimena. Umennye inzoga. None urabona ko ibintu byahindutse. Sibwo bwa mbere wabona namena inzoga. Mwara, umennye inzoga. N'utwo turinga ndakubita, uretse utwo tujigo uretse. Ntabwo birangiriye. Ntabwo birangira ahangaha. Izina ry'Imana, kabi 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 kabi. Kabi kabi. Umva, niba ugiye kubonera njyewe nyirango nsubundi. Sawa. Ndagiye. Toka wari uko agenda nk'igitagangurirwa. Si ubundi wajyaga hehe sha wambata we? Sha buretse ariko. Utaha ujya he? Utaha ujya? Wumvise iki ukuntu nzi gutera? Mu kandi kanya. Ariko se agaruka ajya hehe hano ko ari iwanyu? Umva nkubwire, humura, humura, ntabwo wagenda. Humura, ntabwo rwose ari. Tubashe kubona ibyo kurya. Gusa gukoteza kandi undebere bino ngibi koko. Udakoteza nta. Ubwo mushaka kongera kuturisha ibijumba? Aha. Wowe amafaranga ari buboneke, turabasha kugura ibihari by'amafaranga. Icyo se wagurishije amatafari kutikoramo wowe? Mbega dore mutavuga ngo ndiho ndabashuka, nanjye ayanjye ngaya. Njye n'ahandi nakoraga ikiyede bya uyu munsi imvura Ibyo birakureba, nta muntu uri Ntabwo burya twigeze atakoteje. dukora. Henga. Mbese namwigeze mukora? Ejo sinabonye Si uko se? Ujane ntuzarufereda amafuka abiri. Gusa papa, wowe uzajya uvuga nk'abana bawe, ubundi twakagombye kuba tubayeho. Reka turebe ko nawe ari bukosore. Oya, ni uko ibyo Cyane uvuga ni mukwege murakora mumvana induru mu matwi. Cyokora manjye mfite 100. Njyewe mfite amahirwe, papa yambwiye ko ari bunangire. Ngaho nagutangire rero. Ejo bundi hari ibifuti namubonye Ngo barambwira ngo tangire umuhungu wawe. nimbikubwire. He? Mutangire iki? Ngo yavuze ngo kumutamereza mwana wawe. Ibyo ndariguhaye. Ntimube muri Singira njye mama, singuhaye 100. Nimukwege murakora ntabwo. Ariko se waretse? Ntabyo ndaryaho, ntabyo ndiye. Ye, ntabwo Ntabyo ndiyeho. Umuntu utari butange amafaranga ntabwo ari buryo. Mama, amafaranga yanjye ndayaguhaye. Mukora ibyo murakora, ntabyo ndiyeho, mukora ibyanyu. Kabiri kangahe ubu nindi ku Nibeshye mbwirirwe ntanze. Tambukire. Ntuza rero abayobozi. Wamuhaye inzira isota gukandagira. Mwiriwe. Yego, mwiriwe. Mwiriwe. Yego. Mwiriwe. Geregwa. Kuje utarwiyambitse bigenze bite wa mudamu? Ngwino ndebere. Iki? Mwaraba arankubise. Inde? Mwaraba. Aguhoye iki? Nasi ndabizi. Ngende ngiye kwifatira imyenda nasizanye adukira nkubite. Komera. Aragukubise? Reba itamugore ngene reba. Ego Bikira Mariya. Akujinjuje iki? N'urugi. Urushi? Urwo rushira afite intoki zimeze ute? Ese ubwo urashinyika icyo niba nkubiswe biragushimishije umuntu w'umubyeyi mugenzi wanjye? Ninde ugusetse? Uyu muhungu uri hambwira sinzi ibyo yabwira. Mbese agukocoreye iki, wakoze Niba iki? ndi kubwira umuyobozi ni ngombwa ngo munseke. Ahubwo yaba yarakujyanye akareba. Igihe tugezemo hari umuntu ugikubita umuntu gutya. Agukocoye iki? Nibikore no kunkubita. Nurushi ni ikibandira cy'umuhoro. Ikitero ko afite urushyi rumeze nk'ikidasesa. Twajyana umudaha kubitseho. Kwitama haje iki? Yewe we, mbese mupfuye iki? Munsi mirwaniho ari wanjye. Ndabizi. Sinagize ntya nkavamo nkigenda. Ndabizi byari bikomeye wahagiye kugwa umuntu. Nkavuga ko kugira ngo uyu mugabo tuzicane reka nkuremo akanjye karenge nigende. Oya, wamenye ubwenge pe. Ngiye kumva numva amakuru ngo yagize atya ngo azane umugore. Ndavuga ni umugabo wanjye muramubekera, akunda inzoga ariko ntakunda abagore. Yazanye se undi mugore? Niyaba umugore Amuzana he? Muri ya nzu? Ni uruhinja, nta nubwo ari umugore, ni uruhinja. Mwarabu? Ngiye gufata imyenda yanjye nsanze ako gakobwa hari nimwe kagenda kambara. Mwaraba nkubise imbwa y'urushyi. Wa mugabo. Yarifashe azana undi mugore azi ko imitungo zanyu zikiri muri rwa serera nta divorce mwe mwakora. Turacyari mu nzira zo gushaka divorce. Ariko uwo mugore ari he? Bari kumwe mwiranzu. Uzi ukuntu kandebera gakwitama kagira gutya kanyonga amabono kakongera kagahindukiza kakanyonga gutya. Kanze ndebe igitabo cy'umutekano. Kanze tugende rwose tugerane. Arifashe aravuga ati reka. Ube wicaye. Uratinyuka ukanseka kuko ntabwo nagusetse rwose pe, kandi turiho tubivuga koko abagabo b'iki gihe bara. Abagabo ni ndashima. Ariko Satani yahagurukiye ingo z'iki gihe. Umubyeyi mugenzi wanjye. Ubu urabona abana bajya kucukura umwana. Wabona mu nzira isora kuhagera. None se mada. Mwebwe murabaza. Oya, reka tugerane. Reka tugende. Oya, nimugende pe. Uwo mugabo ariko banamufungira. Use tujyane iyo cyangwa urijyane. Tugende nkwereke ibintu njya kumukorera. Niyongera kunkubita nanjye ndajya mu ngumi ndamujinjura. Oya, nose ubwo si ukubona wamujamo. Ngwino tugende. Yemba namwubashye ko ari umugabo ariko nareba nabi nanjye ndamusekunda imbere yawe. Rero nawe nibuzi kuriburanira ukirengera ngaguma. Tugende nyine nkwereke. Ankubitira ze. Ibyo papa arabikemura. Ibyo papa arabikemura. Iki gihe rwose. Kajya kuzana igiceri cyanjye. Umva mama, sinaguhaye igiceri cyanjye. Bazanira igiceri. Tugomba kurya. Ikiri tugomba kurya ubugari. Iki papa ntabwo ari bukore mu biryo byacu, ntabwo nta kintu yatanze. Ariko azi kwigira mwiza. Ikindi umva rwose hasigaye 50. Umva umvuga. Ariko uyu nguyu nawe muzamusubize iwanyu iwabo. Mama ngiye nyumva ntiwambye sindi imfura yawe. Reka twumve mukuru wanyu ibyo avuga. Sindi imfura yawe. Yego mwana wawe. Papa. Umubyeyi w'umugabo agomba kubera umutwe w'umuryango we. Atuma ari iki? Yibeshya agere hano nabikoramo ndabimutwikisha mu muhogo. Ugire vuba vuba duteke. Oya ntabyo. Mama ukunda kumugira impuhwe. Ntabyo. Ukunda nawe. Haryo we wamaye. Yaguhaye. Wampaye angahe? Naguhaye 50. Uri murarata murarya kuvoma. Haguruka ujye kuvoma. Akoye wagiye. Uratanga senkani se nguzi ngo ujye kuzana amazi. Uhaye ibivamo. Eri, Wowe ujya kuvoma, haguruka ujye kuvoma. Mbese birangiye twemeje ko turarya iki? Turarya uturayi. Yego mama, tugomba kurya Kuko uturayi. dutuboka. Haravamo Yeee. ikintu nusu. Akavange ntacyo. Genda uzane Kugira ngo amazi. bisa ataraza. Ujya kuzana amazi, ariko rero nsange nawe wacanye. Reka tujyane ku mugezi, baramukubita uyu nguyu, dore uyu nguyu aba ari we ucana. Bahora banamusiza n'ubushize baramukoze. Ako mugire mugabanya amagambo. Mugire Ajya amenya tuteke ko- iso atari yaza, ariko uyu mwana agende. Genda. Uko asanze tutaranabihisha, asange twanakarabye n'amasafuriya Neza, ntanamenye ko twariye. Iruka agasugu. Mwana nyagasani. Ihute rata. Mama, ariko papa tumwigeho. Mundekere, mundekere, burya ndamushobora, reka mundekere. Hunga, agenda, hunga. Mwara. Ari hehe? Wahimbaga unkubita utarabona umuyobozi. Umva Ongera mwana. unkubite. Niko mwana, sohoka, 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 sohoka rwose, sohoka. Ariko arega rero buriya reka nkubwire ibintu byanyu. Urabona kuva na kera mwatangiye mutumvikana, kandi nakuriye amakuru numva no mu rukundo rwanyu ngo ababyeyi nibo baba bahatirije kubana, ntabwo ari ibintu mwe mwarahisemo. Ibyo bintu warabimenye? Narabimenye. Abayobozi tuba dukwiye gukoresha iki investigation, eh? Yaramfashe icyo gihe, yaramviyoye nkiri mutoya. Amva mbese. Ababyeyi bacu baravuga ngo Kandi ngo wararyohewe, ahubwo ukagenda ukumweneka inyuma. Buriya reka mbabwire. Aka kavaha kajyanga ibyo bintu bari kubeshya amakuru bawe. Ngo mwabikoze rimwe coko tutabishaka. Ni rimwe pe. Ubundi uje urumva ubishaka, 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 ukaja urahora uranamuvuza hindura mwarabu bitamwa. Nese nicyo cyatuma niba naramuvugije ndi nicyo Sha, cyatuma uri kundebera mu birahuri ngo sohoka we, sohoka, sohoka, sohoka rwose, sibyo? Kuko muba muri gupfikisa ni ibintu toto. Buriya kubana ntazibana zidakomanya iki amahembe, ariko komera mwa. Komera, komera. Makuru ki? Uranamushuhuje. Amakuru ni meza, nta kibazo. Ibibazo byanyu ngo biteye bite koko? Njye nta kibazo mfite. Mwongeye kuzana induru umwe rw'umudugudu gwanje, mwongeye kuzana induru. Ntureba. Nyine manza umbwire, muri gupfa iki, byagenze gute? Turi bugufi iki se? Ahubwo uyu muntu njye nigeze mubona. Sohora uwo mukobwa uri mu Ye, nasohoke. Sohora uwo mukobwa uri mwiye. Inde se mukobwa? Sohora. Nasohoke. Fashe inkoni. Mva nkubwire. Eh? Aha ni iwanjye. Oya, mpa inkoni yanjye. Nose si Mpa inkoni yanjye. Wayimpaye. Oya, mpa inkoni yanjye. Oya, mpa inkoni. Undebera. Mwarabu. Mva nkubwire rero. Umva mwa. Ntaho Mpa winjira. inkoni yanjye. Ntaho winjira. Nyina, mpa inkoni yanjye. Ntaho winjira. Mpa inkoni yanjye. Mudugu. Mbabarira. Mudugu, ibi ni ibiro byawe. Ndapfukamye. Akira. Ndakwinginze, mpa inkoni Bare yanjye. kabiri uvuye hano. Nushibuka ko murabizi ndi umuyobozi, ndi mudugudu. None iyi nduru yanyu izahora koko? Hano nta muntu n'uyu n'umwe urimo, uko wantaye hano niko nkiri. Kamabwere kuzajya buretse muri gutaza umutekano muke. Urapfukamye. Muri Sasa. Umusabye imbabazi, uramupfukamye. Nkone yanjye ni agaciro. Muri gutaza umutekano muke. Kamunabye nayo nazana ingorofani y'umutekano na ku modoka y'umutekano. Kabapakira Uyu kabajana. mupakira ahubwo yanteye kuko yaragiye. Wazanye undi mugore ute? Uzi ko ibibazo byanyu mukiri muri za divorce. Mwahabwa divorce. Ngwino banza mure ijama mudugu. Reka nkubaze mwa. Mudugu, Mudugu, uribesha. Mukurure, mukurure. Uribesha. Kurura cyane. Mudugu, uribesha ukanyinjira mu kukunanira. nzu. Uribesha ukanyinjira mu nzu. Akibona kingana guca kino kigwa. Nta muntu urimo aha ngaha, nta muntu n'uyu n'umwe. Umva chérie, umeze neza se? Umeze neza? Meze neza cyane. Akaba njye nta yindi nangwa. Umva, nzanira ka energy. Ako witinda rero. Ntanatinda ariko. Chéri wanjye, icyaka kitamwica. Urabizi se? Urakoze cyane. Se mwabanje mukanyishyura ya mbere? Ako se Meri we, urabona twabuze amafaranga twishyura? Wasubiye mu nzu ugacuruza, ahubwo ukatuzanira izindi. Urabona izi ngizi ziramaza. Wowe ntugire ikibazo, ahubwo zana, ushaka zingahe? Baby, mureke, subira mu nzu ucuruze, ninkutuma inzoga uzinzanire, ubundi turaza kuba tukwishyura. Nyamara Icyabuze ni mushatse amafaranga. mwampa aya fagitire ya Urabona mbere. turi ingegera, urabona ntari kumwe n'umuntu umeze neza. Uyu ni chéri wanjye, kandi nanjye ntabwo nabona amafaranga nkwishyura. Chérie, umeze ute se? Meze neza. Nari nkukumbuye, none iyo wambaye kano kenda. Urambona? Ozambe. Amaguru kureba. Aha, utyo ubundi. Ubu ngubu ndumva ubuzima bwose butangiye. Bébé, nari mukumbuye. Ariko se mwana wanjye, noneho ibi ni iki koko? Bébé, nukomeza kunkora ahubwo tuhita nituvanga tuhita tugenda hahandi. Uvuze gahunda se ntuyizi? Yaga niwe mukobwa wenyine nkunda muri ino si. Yego. Cyane. Nanjye ngukunda cyane. Wavuze ngo nta muntu n'uyu n'umwe urimo. Mba mbese. Arimo. Ariko se ari? Arimo ariko. Nta soni. Ahe? Yegora, hari umuntu urimo se? Avugiye he? Nta muntu urimo. Mu nzu arimo. Ye muko, sohoka, vayo hano, sohoka, sohoka we, sohora. Umva mbabwire. Reka nkubwire wa mugabo. Uko Reka ibintu by'igihangano. Jewe, umva nkubwire. Ye muko, sohoka. Waretse ko nawe wa mugore. Waretse ko nawe. Amata.